Nongeye kubasuhuza nshuti bavandimwe, mbaha n'ikaze mu kiganiro Ubusobanuro bw'Inzozi mutegurirwa na Princess TV, mukakigezwaho nanjye Selena Rose. Ku buhanga bw'ibyuma rero turi kumwe na John Busy. Aha mu nzozi rero tugiye gusobanura hano, ndabasobanurira kurota uri mu modoka, ndetse ngusobanurire kurota wimukira mu nzu y'ibyatsi, ndetse tuvuge no kurota wambuka umupaka, ndetse tuvuge no kurota bagutera amabuye, tuze no kuvuga kurota ubona waraye mu mazirantoki. Ntujye kure rero, reka ngusobanurire izi nzozi uko zagiye zibazwa. Ndabona izi nzozi rero zo kurota uri mu modoka igenda. Aha Hakizimana yabajije ati: "Ngiye ko narose ndi mu modoka." Iyo urose uri mu modoka rero, Imana iba ishaka kukwereka ko muri wowe harimo ivugabutumwa. Kurota rero uri mu modoka igenda bivuga ko ari ivugabutumwa riri muri wowe, ugomba gukora umurimo w'Imana. Reka nkomeze rero na Desire yarambaje ati: "Kurota wimukira mu nzu y'ibyatsi." Ngira ngo ntabwo ari we wenyine, hari n'abandi bagiye babaza iki kibazo batandukanye. Aha nubona rero uvuye ahantu heza, uvuye mu nzu nziza, ukabona wimukiye mu nzu mbi, mu nzu y'ibyatsi, mu nzu isa nabi, biba bigaragara ko ni just urimo urava mu iterambere usubira inyuma. Ntabwo urimo kujya imbere, ahubwo urimo urasubira inyuma. Ibyo wakoraga birimo birasubira inyuma, urimo uracika intege, nicyo bishatse gusobanura. Reka nkomeze rero n'uyu nguyu bamwita Uwimana, yarambwiye ngo yarose yambuka umupaka. Kurota wambuka umupaka rero ni ugufunguka kw'ibintu byawe byari bifunze. Hari igihe Satani aba yaragufungiranye ahantu hamwe, nta terambere ugira, nta kintu ushaka gukora ngo gikunde. Nubona urose wambutse umupaka rero, Imana iba ishaka kukwereka ko hari ibyari bikuziritse byarekutse, hari iminyururu yari ikuziritse yakurekuye. Ni ukuvuga ngo hari ibibi uba uvuyemo ugiye kwinjira mu byiza, cyangwa ugiye kwinjira mu mugisha wawe. Aha reka nkomeze rero n'uyu nguyu, ndabona bamwita Emmanuel. Emmanuel yaravuze ati: "Kurota bagutera amabuye." Ngo yarose bamutera amabuye, bamwirukankana. Kurota bagutera amabuye rero bivuga ko ni amagambo ari ku buzima bwawe mabi, yaba mu nshuti zawe, yaba mu kazi kawe, yaba muri sosiyete iyo ari yo yose, aho muhurira hatandukanye, ni amagambo aba agiye kuza ku buzima bwawe ndetse akagukomeretsa. Uwera yaravuze ngo kurota waraye mu mazirantoki, yarose yaraye mu mazirantoki. Kurota waraye mu mazirantoki rero ni ubuzima bw'umwanda, ni ubuzima bw'ibyaha uba urimo, uba urimo kwivuruguta mu byaha. Imana iba ikwereka ko ubuzima urimo atari bwo, ugomba guhinduka, ukareka ibyaha urimo, ugahinduka, ugakizwa, ugakiranuka, ibyo wari urimo ukabireka. Ntabwo biba binejeje, bikwereka ko ahantu uri atari heza. Reka ngushimire rero wowe wakurikiranye kino kiganiro, nkubwira ngo nakagaruka. Ciao ciao mwana.